Dukomeje igice cya gatanu cy'umugani wa Nyangufi na bakuru be. Nyamurya abana yari afite abana 7 b'abakobwa bakiri bato, ariko bakaba beza cyane. Bari imishishe rwose kandi nta mugayo, kuko nabo batungwaga n'inyama mbisi nka se, ariko bari bafite amaso mato y'ikijuju kandi yibumbabumbye, izuru rirerire n'amenyo y'inyinya asongoye cyane. Bari bataramenya iby'ubugome, ariko babonaga bari mu nzira zabyo, kuko bari bamaze kumenya kuruma abana bato bakanyunyuzamo amaraso. Igihe Nyangufi na bakuru be bazaga gusaba icumbi, abo bakobwa ba Nyamurya abana bari babaryamishije kare, kandi bose bari ku gitanda kimwe. Buri mwana yari atamirije ikamba rya zahabu ku mutwe. Muri icyo cyumba hari ikindi gitanda kingana n'icyo abo bakobwa bari baryamyeho, maze wa mugore aba ari cyo aryamishaho b'abahungu. Arangije nawe ajya kuryama. Nyangufi ariko akinjira muri icyo cyumba yari yaharabutswe ayo makamba ya zahabu abo bakobwa ba Nyamurya abana bari batamirije aho bari baryamye aho ku gitanda. Yamaze kubona nyina w'abo bakobwa amaze gusohoka, atangira kwibuka amagambo ya cya kirura cyahoze kivuga kitararyama, no gutekereza uko yashoboraga kwirwanaho akanarokora bakuru be. Araturama bishyira kera, bigeze aho aza gutekereza ati, noneho cya cyago cyaza kwicuza icyatumye kitatwica nimugoroba, maze bigatuma kiza kutwica mu gicuku. Yewe have pfe kugerageza inkuru iyo bwabaga. Nyangufi ahengera mu gicuku kinishye, bose bamaze gusinzira abyuka buhoro, afata utugofero twa bakuru be nake, agenda yomboka no ku gitanda cya ba bakobwa ba Nyamurya abana, abakuramo ya makamba ya zahabu, maze ayasimbuza twa tugofero. Arahindukira ya makamba atamirije ayatamiriza bakuru be, nawe yitamiriza irindi. Ibi yabikoraga agira ngo Nyamurya abana naramuka aje gukora ishyano muri iryo joro, aza kwitiranya abakobwa na b'abahungu. Nyangufi arangije araryama arasinzira, ategereza uko biza kugenda. Uko yabikenze reka bize kuba byo koko. Byamaze kugera mu gicuku gishyira inkoko, Nyamurya abana arakanguka, atangira kwicuza icyatumye araranya umurimo yashoboraga gukora uwo munsi. Niko guhubuka ku buriri, afata cya gikota cye ati, have njye gusura twatwo ntazi, ntwice umwe umwe kandi byantinze. Ikiruta nuko nabicira icyarimwe, nkahera ku wa mbere nkageza ku wa nyuma, nkatisha iyi nkota yanjye mutantekerereza. Nuko aboneza mu cyumba cy'aba bakobwa be, ariko akagenda akabakaba hose kuko hatabonaga, maze ahumirira kuri ba bahungu uko bagasinziriye, uretse Nyangufi kubera ubwoba yari afite, kuko yatekerezaga ko ikirura gishobora kubica. Nyamurya abana akorakoye ku mitwe yabo, asanga hari ya makamba ya zahabu. Nuko kuvuga ati, nari ndikoze, yewe ejo naranyoye koko. Arakomeza, ageze kuri ba bakobwa be arakorakora ku mitwe yabo, asanga bambaye utugofero twa ba bahungu. Niko kwirya icyara ati, bwa busa ngubu hano, kandi nta wundi mwanya wo kubuhwanya utari uyu. Burya kuraranya umurimo washoboraga gukora uwo munsi n'ubupfu.
kandi ngo utinda mu nturo ukahamburirwa. Cya nyakwihekura gikora uko umutima wacyo ukibwiye. Ishyano kirarikora, cyadukira abakobwa bacyo kibaciramo kabiri icyarimwe. Cyihekura gityo ngo ni bene muntu cyishe. Kubera uwo murimo kimaze gukora, gisubira ku buriri cyishimye cyane, kiraryama kirasinzira. Nyangufi yumvise ko cya kinyagwa gitangiye kugona, akangura abakuru be, arababwira ati mubyuke vuba, duhunge mwokanyagwamo. Cyono nimwambare vuba maze munkurikire. Ubwo ariko bari bataramenya ibyabaye, kuko Nyangufi yabibatekerereje bageze mu nzira bahunga. Basohoka buhoro buhoro, bageze ku rugo bararusimbuka, bagenda biruka ijoro ryose batazi iyo bagana. Mwakoze cyane gukurikirana iki gice cya 5 cy'umugani Nyangufi n'abakuru be, dukomeza n'igice cya 6 dusoreza ku gice cya 7. Umugani ugana kariho.